Ndabizi mama ajya nsengera, kukuka mbona naragoswe, najya mbigotwa for real. Ati Imana ishaka kuyikorera, gusa bingora kumva Imana isiri kuvuga ya narakuze sindi nka bitondo uko nibatuye nisabira kutazigera ngusiga. Banyita umupeta utaragira mutima wa kimuntu, nanatinya kubwira abo naruta. Wankunze ati komeza ubuzima, usiga ibyakubayeho ahahise, ni nako waziyubaka. Sinzi impamvu ntajya mbisiba, biciye kabiri nahinduka, ati ndambi waba atanyumva. Ndabizi wande bazanera inda nubwo bitari mu mipango. Dilak mesa kenshi yumva apangira, sinumvaga ibyo taza abwiriza, nabyemeye ndi kumva brother atishimiye ko tuvukana. Akenshi njyangira ijwi numva tse gutanga utakira bimaze iki kuzahiri y'imihana. Usanga wenda ukujya ubabara, hariho uwumva ibyo umubwira kumva atakiri kubabara. Brother, mfite abantu magana bambwira ko bankunda, gusa still nkumva meze nk'uzababura. Igihe indirimbo nasohoye batayikunze, bati Dilak reka ndumva nta kimusabwa. Ndashaje, nshaje nawe nkunze, nubwo mba numva mfite rwinshi, ariko nkumva ntabwo nzi icyo ruvuze. Ntigize rurema ngo mpindure kamere y'umugabo nifuzaga kambera ya ugenda kenshi ikidara yaba wanagendaga tukabona umusaruro w'ibyo ujyamo. Nifuza kenshi kugutiza umutima no mu mutwe ngo urebe ukuntu ari wowe ujya umporamo. Bavuga kenshi ko nakurera ntiwubaha yo famu, nujya uvuga reka reka, nujya uhuhamo. Ukwiriye kujya gusengerwa, kuko ibi byose Imana yarabuye kera tutarabigeramo. Sinkunda rero ibyo bigambo birasa nk'aho imitoma ngo utere urimo wumva itagufasheho. Nigira ukwanjye ndacuranga, hashize akanya nsanga aho ndatibizimye, ndumva uri gusakuza. Ninzimye umuziki nzaba nsigaye mfite iki? Abo ndi guferana imvumbu rwanza kora iki? Nataye hope rwa rukundo umwana atayoka dushaka, nishushanya ngo numve uko rumera. Avuga akanyishimira ashize imyaka atambona, ese anyishimira atenze ikata nanze byibura ameruka n'imbagura niyavuga numva mfera kibi nukanyuzamo nshaka nyene. Umunsi umwe tuzava mu cyumba kimwe, twigire mu kizu gifitemo ibyumba bine. Nakifuje ko ari njye uzakugeza aho mvuze, gusa abahanuzi sinzi ko ari njye bavuze. Ni byinshi nakavuze, beat nayisize imbanye nto, ntanavuze uko numva ngukunze. No kugupfa ntibizabe ko uzaba unsize, nibinaba uzabe wize yibyo usize. Yeah.